Mu gihe u Rwanda rwibuka ku nshuro ya 27 Abatutsi basaga miliyoni imwe bishwe muri Jenoside mu 1994. Uwishe papa niwe watuvomeraga tutabizi Eric Irambona warakoze Jenoside kubera kwihindura umukobwa myugariro wa Kiyovu Sport. Irambona Eric avuga ko yambitswe ikanzu kugira ngo arokoke Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 yicuwemo se na bakuru be muri Mata 1994. Irambona Eric w'imyaka 29 wavukiye mu murenge wa Shangi mu karere ka Nyamasheke mu muryango w'abana barindwi akaba ariwe bucura mu buhamya yahaye h.innocent muri iki gihe u Rwanda rwinjiye mu gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Irambona Eric yavuze ku bihe yanyuzemo kugira ngo arokoke ubwicanyi bwahitanye se umubyara n'abavandimwe be. Ati Jenoside yabaye mfite imyaka 2 nta sura mfite ya Jenoside muri icyo gihe, ariko umunsi ku munsi ngenda mbona amafoto nk'uwari uhari. Twari abana barindwi dusigaye turi abana bane, batatu nibo bapfuye na papa yarapfuye icyo gihe. Yakomeje avuga kugira ngo arokoke ari uko ababyeyi be bamwambitse ikanzu bakamuhindura umukobwa, kuko icyo gihe baticaga cyane abakobwa ahubwo bicaga abahungu. Atabasigaye ni njyewe na mukuru wanjye na bashiki banjye babiri. Icyo gihe muri Jenoside bicaga cyane abahungu, abakobwa bo baravugaga ngo bazabagereka cyane kuri Habyarimana. Sinzi ukuntu mbyumva gutyo. Abapfuye biwacu icyo gihe bari abahungu, nanjye nagombaga gupfa kuko nari umuhungu, ariko bampinduye umukobwa kuko nari umwana muto. Bakanyita izina ry'umukobwa, bakanyambika ikanzu, abicanyi baza bakavuga ngo uyu ni umukobwa. Avuga ko muri icyo gihe nta muturanyi wabaga kuko ari we waguhigaga kugira ngo akwice. Kurokoka kwabo nuko bagumye aho bari bihishe ntibahave. Ati muri icyo gihe nta muturanyi wabaga kuko niwe waguhigaga. Uko byagenze twarihishe, aho twihishe barahavuye ngo kuko abahungu barimo kubica cyane. Mureke aba ngaba bahungire kuri kiliziya ya Shangi aho abandi bari kujya, noneho bakuru banjye baragenda. Abo ngabo bagiye nibo bapfuye kuko yari nka politike kubakusanyiriza hamwe kugira ngo babice. Interahamwe zahise zijya aho bagiye batubwiye ko habaga hari intambara kuko barwanaga n'interahamwe zikaza bakazitera amabuye zigasubirayo kugeza tariki ya 15 Mata 1994. Ubwo hazaga igitero kikabica, twasigaye twihishe. Niyo mpamvu twarokotse Jenoside n'ubundi yasanze bari iwabo aho bari batuye Shangi, ndetse n'abakuru be bakaba baricwe kuri kiliziya ya Shangi aho bari bahungiye. Bakaba barahitanywe n'igitero cy'interahamwe bishwe n'interahamwe yitwaga Yusuf tariki ya 15 Mata 1994. Uwishe papa we yaramubonye ndetse yaranabihaniwe kuko yarafunzwe nyuma aza gufungurwa arangije igihano nyuma Jenoside. Ubwo ubuzima nibwo bwabaye bubi cyane kuruta ubundi, wenda ubundi nuko ntari mbuzi bwari ubuzima bubi kuko bari batwitse amazu byose byagiye ari ugutangira bushya. Icyo gihe byagoye cyane mukecuru kuko niwe mukuru twari dusigaranye agomba kuturera. Nanjye natangiye kumenya ubwenge mbona ko byagoye tugira amahirwe farije irazira twishyurira tujya mu mashuri turiga turarangiza twese. Akomeza avuga ko nyina yagowe cyane no kubarira ababonera ibibatunga, kandi nawe yari afite ibikomere bya Jenoside kugeza aho yigeze kubaza nyina niba inzara yarateye bitewe n'ubuzima bari babayemo. Ni kenshi yagiye ahura n'ibibazo akifuza ibintu bigatuma atekereza ati byibuze iyo mba mfite papa hari icyo yari kumfasha. Ibyo byose akaba ari ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Yatwawe abavandimwe be na se atigeze amenya uretse kubona amafoto gusa. Ikindi kintu cyamuhangayikishije ni ukuntu bakiri abana bajyaga kuvoma bakahahurira n'imfungwa, maze uwishe se akaba ari we ubafasha kuvoma mu ba mbere ndetse bakamukunda. Byaje kubababaza nyuma y'uko muri gacaca yemeye ko ari we wishe se yaje kwigararangiza, ndetse ubwo yari ageze mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye nibwo yagize inzozi zo kuzakina umupira w'amaguru waje kumuhira, ndetse ubuzima abayemo kuri uyu munsi ahamya ko ari bwiza abikesha umupira w'amaguru yakiniye Rayon Sport na Kiyovu Sport. Yageze mu mwaka ushize wa 2020 Eric Irambona avuga ko kugira ngo arokoke byasabye ko bamuhindura umukobwa. Eric Irambona wabaye kapiteni wa Rayon Sport akanayikinira imyaka itari mikeya. Ndayisaba Fabrice yavuze inkomoko y'umwihariko kwibuka abana bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ndayisaba Fabrice uyobora umuryango utegamiye kuri leta
kuri leta Ndayisaba Fabrice Foundation yavuze ko impamvu yagize igitekerezo cyo kujya hibukwa abana b'ibibondo bishwe muri genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane ari ukugira ngo urubyiruko rukure ruzi amateka mabi yaranze u Rwanda kandi ruharanire ko ibyabaye bitazasubira mu gihe u Rwanda rwibuka ku nshuro ya 27 abatutsi basaga miliyoni imwe bishwe muri genocide mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane umuryango Ndayisaba Fabrice Foundation nawo wateguye ibikorwa byo kwibuka abana b'ibibondo bishwe muri icyo gihe uyu muryango umaze imyaka 16 ushinzwe na Ndayisaba Fabrice kuri ubu ufite imyaka 26 ariko watangiye ibikorwa byawo guhera muri 2008 nyuma yo gutangizwa ku mugaragaro na senateri Musabiyezu Narcisse mu kiganiro agiranye na H.Innocent Ndayisaba Fabrice yavuze ko nubwo yavutse nyuma ya genocide yakorewe abatutsi ariko yakuze afite impano yo gukunda no gufasha abana ndetse nyuma akaba yarasanze nabo bagomba kumenya ibyabaye ku gihugu cyacu ati kuva nkiri muto niga mu mashuri abanza nakuze mfite umutima wo gufasha no gukunda abana cyane nkanawukomora ku babyeyi banjye barimo Papa Gakwaya Jean Pierre nyuma haje Eto Samuel ndetse na Senateri Musabiyezu Narcisse kuko niwe watangiye uyu muryango yakomeje agira ati nari mfite abana mpuriza hamwe bagakina umupira nari nabakuye ku muhanda mu rwego rwo kubafasha nyuma ngira igitekerezo nibaza ntise kuki tutajya twibuka byihariye abana bishwe muri genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane Ndayisaba Fabrice yavuze ko icyo gihe igitekerezo yakigeje ku babyeyi be bacyakira neza ndetse abibwira abana ababyeyi b'abana yitagaho agamije kugira ngo bazakurane umuco wo kwibuka kandi bazi amateka mabi igihugu cyanyuzemo ku buryo bazaharanira ko atazongera kuba ati nababwiye ko nifuza ko twatangiza igikorwa cyo kwibuka abana b'impinja bishwe muri genocide aba bana bajye bibuka bagenzi babo mu rwego rwo kubasubiza agaciro kabo no kugira ngo nabo bamenye ibyabaye kuri bagenzi babo ikindi nari ngamije ni ukugira ngo nubake umuco wo kwibuka mu bakiri batoya kugira ngo igikorwa cyo kwibuka kizakomeze kigira agaciro ibihe byose abana bababaye batarabimenya ejo hazaza haba hari ikibazo kandi nyamara nibo bashobora no gufasha ababyeyi babo cyangwa abakuru babo kureka ingengabitekerezo ya genocide kuko igiti kigororwa kikiri gito abajijwe impamvu yahuje ibikorwa byo kwibuka n'abana b'ibibondo bishwe muri genocide n'imikino Ndayisaba Fabrice yavuze ko ari ukugira ngo abana b'ubu bibuke bazirikana ubuzima bagenzi babo bari babayemo ati nasanze kujya ku rwibutso rwa genocide bakiga amateka bagataha bidahagije nsanga hakwiye no kuba imikino cyane iyo abana bagenzi babo bishwe muri genocide bakundaga gukina kubera ko abana bose adakunda umupira w'amaguru nabinyujije mu bigo by'amashuri ubu dukorana n'amashuri menshi yo mu karere ka Kicukiro ubona cyaratanze umusaruro mbere yuko abana bajya gukina mu karuhuko ku ishuri barabanza bakibuka bagenzi babo bavayo bagahabwa ubutumwa bimara icyumweru cyose yakomeje agira ati ni igikorwa kimaze gutera imbere kuko abayobozi b'akarere ka Kicukiro abayobora amashuri abayobozi baibuka bose baradushyigikiye ndetse yaba ababyeyi n'abana barabyishimira ku buryo bumva byagera mu gihugu cyose nubwo bitarashoboka ariko Minisiteri y'Uburezi na REB baradushyigikiye ibikorwa byo kwibuka abana n'ibibondo bishwe muri genocide bikunze kwitabirwa n'abarimo ibyamamare mu Rwanda nk'abakinnyi b'umupira w'amaguru abahanzi cyangwa banyampinga Ndayisaba bavuze ko impamvu yo gukorana nabo ari ukugira ngo abana babone ko bafite abandi bantu babari hafi ndetse kuba babafatiraho urugero bitume barushaho kumva ibyo barimo atabana bose barangwa no gukunda abantu bazwi ibyamamare impamvu natekereje gukorana nabo ni ukugira ngo ubutumwa baha abagize umuryango wacu n'abandi bana hirya no hino mu gihugu uhite bwumvikana kandi bugere kure muri ibi bihe byo kwibuka ku nshuro ya 27 abatutsi bishwe muri genocide mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane umuryango Ndayisaba Fabrice Foundation uzibuka abana n'ibibondo kuwa gatanu tariki ya 9/2021 hifashishijwe ikoranabuhanga nk'uko byatangajwe n'umuyobozi wayo ati n'ibikorwa bizaba hifashishijwe imbuga nkoranyambaga zose za Fondation ifatanyije na Ecole Maternelle Fondation Ndayisaba Fabrice twifuje kubinyuza muri iryo shuri kuko niryo rirera abana umunsi ku munsi abana bakurana umuco wo kwibuka hari n'ubutumwa bwinshi twapanze kuzana bihuza n'ibiganiro bizajya bica mu bitangazamakuru bitandukanye nk'urubyiruko tugomba gukunda igihugu cyacu kandi tukagikorera gahunda yanjye no gukomeza gufasha abana bari mu kaga no gukomeza kuba hafi abagizweho ingaruka na genocide Ndayisaba Fabrice wakuze afite indoto zo gushinga ikigo gifasha abana bababaye ishuri ibitaro ibikorwa remezo by'imikino n'imyidagaduro yavukiye mu karere ka Ruhango igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatanu guhura n'umunyabigwi
n'umunyakameron Samuel Etofis muri 2006 no muri 2009 nibyo byamubereye urufunguzo rwo gushinga ndayisaba Fabrice Fondation ifite icyicaro muri PRC Kigali. Intego zawo ni uguhuza abana, kubafasha kugira ngo uburere no gukunda igihugu binyuze mu mikino n'imyidagaduro. Buri mwaka umuryango Fondation Ndayisaba gutegura ibikorwa byo kwibuka abana n'ibibondo bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ndayisaba Fabrice yavuze ko kwibuka abana n'ibibondo bishwe muri Jenoside bizafasha kurera abana babereye u Rwanda kandi bagakura na umutima wo kurinda igihugu ngo kidasubira mu mateka mabi cyanyuzemo.